Kubita, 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 k
yisohokeye uyu munsi turi kwisabira ububyutse imbere y'Imana mu izina ryande rya Yesu wantabaye ugatera Imana imwe haleluya nta kibazo Imana ishimwe mujya kwicarira ngo byashaje kare hanyuma uyu munsi buri wese yirwaneho nta witaye kuri mugenzi we baca umugani mu cyongereza ngo yaterewe hejuru buri wese asamaye nuba n'uwo muntu ukwegera adafashwa umuhaguruka uruhande ntabwo tuzi icyamuzanye wasanga ari nabo bagutumyeho amabuye hano ubundi hasi mushyiramo amabuye kongera guci ubundi muvuga ngo hadashya hagiye gushya ara yankuza kubwira abantu yaba kuri televiziyo cyangwa kuri radio akazi kose ukora shiramo agatege ndabeshya nzengere bwangu yewe we nzengere bwangu mara uzi ko twe nitwivumbura uyu munsi twashiramo n'izo ubuko twebwe huzuwe turashaka gutetera imbere y'Uwiteka uyu munsi akavuga ku bantu usiko muramutse muyihenda henze ishobora no kuvuga ijambo itaramukanye uyu munsi ikaribwa te kubwo kuba ibyo bintu ikabivuga njye ndabizere njye turakorane ndayizi ukuntu ikora terera imana haleluya korana n'imana mutanga akayira aho ngaho mukozi mukomere imana amashe umukozi w'imana yinjira Yeah! Hallelujah! Harasha! Hallelujah! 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 Wite ngo yasunze isura mureke wenda mu mwanya imana nawe iri buze kumusura imuvugeho na wacye kangire bwa irabwa ngo we yego yego Mirundi buri wese yaje kwishakira ububyutse ashimira Imana mwabantu ko munde bankunda Imana wenda muraza kuza kumbaza wenda nzabivuga ngarutse ariko twagiye pa ibugabanye utaza kuba kwanga ye almere kuri aka gaka Abantu bari kese Abantu bari kese Abantu bari kese Abantu bari kese Abantu bari kese
yawe umva abantu bari bize kuko niyo giye kumusura usanga ari bize abantu bari bize abantu bari bize kuko urukundo rwabeshi rwarakonje abantu bari bize abantu bari bize usanga benshi nibereye kuri Facebook abantu bari bize abantu bari bize usanga benshi nibereye kuri WhatsApp abantu bari bize aho yana kugonga kuko kugenda yarankaye abantu baburiye umwanya imana imana yabashatse yabahuse abantu bari bize sinzi ibintu bahugiyemo abantu bararangaye yewe sinzi ibintu abantu bahugiyemo abantu bari bize ndababwiye ni abantu bari bize gigi abantu bari bize abantu bari bize gigi abantu bari bize gigi abantu bari bize dushaka ubumwe n'ubwiyunge kandi tubane neza twere kureba icyo dupfa ahubwo nitureba icyo dupfana twere kureba icyo dupfa ahubwo turebe icyo dupfana Imana izadufasha na Yesu ubwe azadufasha muri icyo gikorwa cyiza tuzaba turimo gukora abantu bari bize yego sha ariko ndagira nti yego muze duhuguke napa dukorere imana yego mwa ariko mana yanjye yego ndakuganye nkuganyira ngo ndengere kuko ndumwe n'umunyabyaha mwana mubyayi mukiza niwirandagize byo nkubwira ahubwo byumva byiteho amina abantu bari bize kuko nugize ngo arakangutse asinya iby'abandi abantu bari bize abantu bari bize kuko ntuhawe inshingano akorera ku jisho abantu bari bize abantu bari bize kuko benshi ubungubu ntibagisura famiye zabo abantu bari bize abandi bari mu magambo abantu bari bize kandi abandi bari mu matiku abantu bari bize aho gutinda ku byawe ahubwo uratinda ku byanjye aho gutinda ku byawe ngo urebe iterambere ryawe ahubwo uracumuzwa n'ibyanjye ewe nawe abantu bari bize abantu bari bize umugore n'umugabo iyo ugiye kubareba usanga bari bize abantu bari bize ntibakibona umwanya wo kuganira ku byerekeye urugo rwabo abantu bari bize abana babuze ababyeyi abantu bari bize ababyeyi babuze abana yewe narumiwe pe akabigasekwa nk'apesa ibintu birakaze kuko benshi ubu ngubu ntibagitabarana ibintu birakaze cyangwa ngo basurane ibintu birakaze kuko iyo ugiye gusura umuntu ibiryo arabihisha ibintu birakaze baseka mbabaye ibintu birakaze abandi ntibanza mukundira ifaranga abantu bari bize kuko benshi ubu nta muwe ubu bakigira abantu bari bize kuko za divorce ubu hanze zirakaze ibintu birakaze kandi abasenga musenge ibintu birakaze ntanga nk'umuvandimwe wanyu mwiyegurire imana kandi musenge iyo mana itwubakire intekerezo nibwo ibigega byacu n'amabanki yacu n'imifuka yacu nibwo bizasendera yewe ibintu birakaze kandi abasenga musenge
birakaze ibintu birakaze ibintu birakaze ubikefe na mugenzi we ibintu birakaze bagicemure ibintu birakaze tucemufite ibintu birakaze kana bamwana ibintu birakaze bimoze duhuguke ibintu birakaze ngeze mu birepe nyuma ibintu birakaze ibintu birakaze ibintu birakaze ubeshe bari gukina ni karita y'uburyarya yego sha bagahisha no kubangana yego mwa birakaze dasanja bandange birakaze katonda bamange ibintu birakaze murahe imana mashi cyangwa umunsi ntayo mwazanye ariko miravuga ngo bibiri ravuga ngo abasimana yabo nubwo biba bikaze ngo bazakomera Manu, abazimana yaho naho ibintu byaba bikaze babazakomera hanyuma nibamara gukomera bakora byice ngo ntago bahindurwa n'isiwe ngo bonde ngo ikiro kibiraye cyazamutse atatuka imana no iyi kiro kibiraye cyazamutse kigeze ndabyibuka ngiruka ikiro kibiraye cyaguraga amafaranga arindwi Urukumbi cyaje byari bivuye ku mafaranga atandatu abantu barasakuza mwabantu abantu baravuga ndabyibuka nayo ndo umwana muto baravuga birabahima byumvishije urusaku rwishi biba bigeza ku munana mwarasa kurya ibirayi musubiza cyangwa nitaha ndataha jyewe umwuka mutandi kuvuzaho nimutasubiza mwarasa kurya ibirayi noneho baraguma barasakuza ibirayi bigera ku mafaranga 12 mwarabiretse barasakuza birabirazamutse bigera kuri 30 ho ntibyahatinze birazamutse bigera kuri 65 ariko abahanga kurya ibirayi ubwo nibwo byari biryoshye abahanga mu kurya ibirayi yewe ibirayi biragenda birazamuka byikubita kuri 80 ntibyahatinze birazamuka byikubita ku ijana nacumi byikubitaho icyo gihe mwarorereye kurya ibirayi ibirayi birazamuka abantu baraguma barabisakuriza biravuga nabyo biravuga biti reka tugume tuzamuke turebe ariko abantu bazi imana yo baryaga n'ifiriti sha na n'ubu tukirya ifiriti mw'abantu ibirayi birazamuka byikubita ku ry'itanu pesa turuwasa 400 hano bigeze kuri 100 ngahe iwacu ni 500 ibirayi twabivuyeho abazimana yabo rero bagomba gukora iyo ari kubona ibiciro byazamutse ku isoko ntabwo ajya gusakuza nk'abisi ahubwo ariko ati mana nubwo ibirayi bigeza nanjye nzamura ngeraho ibwo birayi bigeza bikaba bigeza nkaba nta bushobozi ariko nzi ko ushobora byose nzamura ngera kugira ngo ibirayi mbe ndi umuntu ukaze pana kujya mu butayu ngo ndamanuza ngo ibiciro ngo mu izina rya Yesu ngo funga dayimoni urabimanuza niho wabizamuye tuza ahubwo wese nk'imana uti niba ibirayi bigeza nanjye nzamura ngera mbisumbe ngere hejuru urekamaga mvuze nabi urakoze cyane eya yesi yesi yarahindutse yesi yarahindutse yesi yarahindutse yesi yarahindutse singaya yindi mwari muzi yambere oya singaya yindi mwari muzi yambere abayituye benshi sanga barira kandi biganyira abayituye benshi we sanga barira kandi biganyira abasenga ni musenge tusabe katonda abasenga ni musenge tusabe imana
beshi cyane nibanyurwa nuko Imana yabahaye umuntu muremure uwo nguwo nakibishaka uw'inzabe cyangwa igikara abo ngabo nibakibishaka kandi beshi uvuga izina mukecuru yewe oyi beshi uvuga izina mukecuru hari wewe mukecuru yambaye akamini abana batoya bamukurikiye reba mukecuru yambaye akamini abana batoya bamukurikira sanga muzee yambaye poketi yewe reba muzee yambaye pokete ayiwewe umva iterambere sha iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse si nka yayindi mwari muzi ya mbere oya si nka yayindi mwari muzi ya mbere nagiye kwa muganga baza dogiteri ni yewe dogiteri ndebera neza kwa maso yanjye mfite ikibazo maso yambu ndebera neza kwa matwi yanjye mfite ikibazo maso yambu merutse kumva inkuru dogiteri we iranyobera merutse kumva inkuru dogiteri we iranyobera ngo umugabo yewe ku mugabo dogiteri we ngo bashyingirwane ngo umugore yewe ku mugore dogiteri we ngo bashyingirwane binyamaswa no ku muntu dogiteri we bakanabisinyira dogiteri ngo abyumve yiyambaza isi waba mangwa za data mangwa za mama ati ibyo bintu mbwiye mu mashuri meza mu bumenyamuntu muri tekinoloji ni ukuri kw'imana ibyo bintu mbwiye ko nabibamo ndabigira ati pfukama dusenge duhamagara imana iragira icyo ikora iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse si nka yayindi mwari muzi ya mbere oya si nka yayindi mwari muzi ya mbere iyi si yacu yabaye nk'umusinzi hayiwewe iyi si yacu yabaye nk'umusinzi hayiwewe yataye umutwe abantu benshi bafite ibibazo yewe ho abantu benshi bafite ibibazo hayiwewe iyi si yacu yacanze abantu iyi si yacu yavanze abantu hewe udafite ikibazo cy'akazi arafite ikibazo cy'uburwayi udafite ikibazo cy'uburwayi arafite ikibazo cy'urubyaro udafite ikibazo cy'urubyaro aracuruza ahomba abandi bafite ikibazo cy'urushako hewe hariko ijambo ry'Imana riravuga riti niba ubona ibyo byose bije uzarebe mu ijuru kuko ikizira cyamaze kwinjira hera mwana we iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse si nka yayindi mwari muzi ya mbere oya si nka yayindi mwari muzi ya mbere iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse iyi si yarahindutse si nka yayindi
nari muzi ya mbere oya sina ya yindi nari muzi ya mbere wa mumba rishari kuko ntaba diamond be ntaba diamond mfite humura mumba rizo umuntu muri kumwe nta ntumutinyi maze ngibyo uriya muhunga ririmbya nibyo cyangwa sibyo akubwiye ngo iki nibyo ariko nagumye kongira ngo abantu bazi imana yabo ntako bahindurwa n'isi ntako bahindurwa n'isi uko isi hindutse na wahinduke iki byose yisanishe n'abisi kandi wacu ari hehe nimwishuru isi ntiguhindure ngo gutesha agaciro nawe witesha agaciro umve ngo nta mana iriho ntakireka mbere nabo hanze aho muri kuturebera hose imana irahari mwitesha imana agaciro mwitesha imana agaciro ngo mwibagirwa ahantu muri hanyuma mumu kandi akeraho ku bwo mwanya ajya turafite umwanya ni ya gatatu ye imana iwaho umugisha mwinshi cyane nubwo isi yahindutse nababwiye cyane cyane ndi kubwira abantu bari hano nabo hanze muri kunde bari muri kunkurikirana ni ukuri nubwo isi yahindutse nimuhindukane neza nuse imana yabatumye igiye ngo iyo ngo mugende muyihindure none mundebe nzi ubuhuru byo ni ibiki koko ukumva uragira hanze ukigira uko imana itakugize ntawe ntugabyara ariko abamenye byinshi muzabazwa byinshi nta kundi nabigira ntese ndumuhanzi njyewe ntabwo ni umwigisha ariko njyewe nibura ndi kubakebura nyaboneka garukira aho ngaho mvuze nabi ntuza we nsa ngo ntabwo wamenya gutandukanya umurokore muri iyi minsi n'utari umurokore bose nibujye ariko nimuhumure ntacyo ngiye kubabwira utwizaho nimuhumure ni indirimbo ntimugire ngo ni njyewe si indirimbo rata ibujye indirimbo aba ari indirimbo koresha itegeko koresha itegeko mana koresha itegeko mana koresha itegeko ibintu bisobanuke koresha itegeko ibintu bisobanuke umwami wanjye Yesu yakoresheje itegeko ageze mu muryango asanga bapfushije agakobwa barimo kurira barimo kurira barimo kurira babuze uwababuze ako kanya Yesu yakoze igitangaza amusubiza nyina amusubiza se baramugaburira ako kanya barishima kuko igitangaza barotoromayo isi yari yaramwizingiye yajyaga ku muhanda agiye gusabiriza uwamuhaga ibuye ntiyamenyaga ngo ni ibuye igiceri kitabara ntiyamenyaga ngo ni ikibara imoto yavuye ku gihe ntiyamenyaga si n'agahari kubera ubuhumyi yuko muri karitsiye ubwo ntiyamuhutaga kubera ubuhumyi ariko yasamukozeho ibintu birasobanuka barumirwa baratangara ifata ku munwa nk'igihe burabayobera kubera ijambo ryiza Yesu amuvuzeho koresha itegeko mana koresha itegeko mana koresha itegeko ibintu bisobanuke koresha itegeko ibintu bisobanuke hari umuntu Yesu wiyakishije nange ubwange biramwangaza tatu n'umunani ari ku gisasiyo Yesu ahageze amenya yuko ayihamaze aramubaza atuye urashaka gukira kuko urwaye utuzi ntiyamenye bari kumwe haramusubiza ati ntiza banangamo abafite abakire bahita banangamo ariko njyewe ni ukuri ntamuntu mfite
ako kanya Yesu aramusubiza ati haguruka haguruka wikorere uburiri bwawe ya Hagaragara urutwa kuru kuru mvugaho harumunya mavuta kuvuga yuko uzamuje imbere hataringaniye ukaharinganiza uzubize imiringa uzazime matura ibihindizo by'icyuma uzabica n'akariri kurara komera kwe koresha itegeko koresha itegeko Koresha itegeko ibi musobanuke Koresha itegeko ibi musobanuke Nate utegetse twafa mu gisuzuguriro Ugategeka karando zigapfa ku buzima bwacu Ingumba nayo bashira imigongo Umukene n'abagaseka nk'abandi bana N'izindi mpinga nawe yavukiye amezi icyenda Wategeka mama gahindurirwa amateka Sinzi mama nawe biri kunezeza Kaba n'umukobwa cyangwa se umusore Yarahezi iwabo n'ukuri yaragumiwe Kandi ukabona nta n'ubukwe bateganya Ukibaza iherezo ry'ibyo bintu Ndakwinginze mama njye utegeke Koresha itegeko Koresha itegeko mama Koresha itegeko ibintu bisobanuke Koresha itegeko ibintu bisobanuke Amazu ane atanu Ugasanga undi nana kazu k'ibyondo Yihishamo igihe imvura yaguye Hagara yimuka n'akarago Agahora yimuka n'akamatera Tegeka mama n'ukuri birakumvira Koresha itegeko Koresha itegeko Koresha itegeko abantu basesa subizwe Koresha itegeko ubaze ni kugisuzuguriyo Koresha itegeko Koresha itegeko Koresha itegeko abantu basesa subizwe Koresha itegeko ubaze ni kugisuzuguriyo Koresha itegeko ibintu bisobanuke Koresha itegeko ibintu bisobanuke Abantu bazanye amashyi cyangwa uyu munsi ntayo mwazanye mbimenye Nk'aba bandi Mubaze nka barize umuntu Mubaze nka mani kwa ubuzima bwawe cyangwa ikwihorere Ugumu fini Avuze ngo iki bimumbarize ngo imana ikoresha itegeko ku buzima bwawe cyangwa ikwihorere ugumu finine avuze ngo ntirikoreshe niko avuze irikoreshe muyemere icyubahiro yo kabyara abahungu n'abakobwa imana si wa none ikoresha iki tegeko mu izina rya nde ubwo nicyo gusengera twakibanye uyu munsi wa none imana ikoresha iki itegeko mu izina rya nde rya yesu mwabantu nk'abantu ariko se mwabwize gute imana ntabwo imeze nk'abantu mu minsi yashize iherutse kubwira kuro iramubwira ngo abantu barabeshya ariko njyewe witeka simbeshya iramubwira ngo nza uzi kujya ngo umuntu akubwira ngo abantu benshi barakubwira ngo bakuri inyuma ariko imana mubwira ngo nzakujya imbere ahatarengane ngire gute mparinganize reka imana ibajye imbere mu izina rya nde muri ya mashini mpundu cyangwa uyu munsi ntabyo mwazanye imana ibahe umugisha imana ibahe umugisha imbaraga amavuta n'amafaranga mu izina rya nde rya yesu umukuru w'abatambyi kandi
chamanza Ambanye wa maraso Nachiru rubanza rubi Anyito chela noza Yara chungu yengo kukwe Aniko kunyi shingija Kukwada fanange sinifu Nukomero kose Kwa usigewe njine Ya baba agutere ranye Kuiteka Alikune nawe Imane kuhumujisha Kami kumero kose Nero ngele tata Ndakwijinze nguyumbusi Ndakwijinze mureke kulira Ndakwijinze nguyumbusi Ndakwijinze Shiremo za zindi noneho ntagonda shiremo ya yindi na za zindi ugende mu ruhuke isaha imwe mukanye mugaruke murakoze cyane Yesu abaho umugisha ihumura zirari ziruzuye dozigeza vuga wumva abatashye haleluya ngo nabura abafana ikashira himwe bazaze n'indirinda kuzikora kugira ngo agaruke haleluya apa mwatashe cyangwa nitaye aya zana ngufashe wowe n'ugenda ukitahira ibyo bikurebe umuntu yakuhanga ngo murashuka ngo mbemere ndazishiraho mwatashe Ndagira ngo mbibutse ko dufite igishushanyo gikomeye cy'amasengesho. Dufite amasengesho nibura ari bumara amasaha ane. Dufite gusenga amasaha ane. Isengesho ry'amasaha ane. Yes, nyuma y'iki kiruhuko. Dufite amasengesho y'amasaha ane. Turaza kumva ijambo ry'Imana rigufi rwose, ubundi umwanya munini turawuha amasengesho. Samoya n'igice turaba dutangiye yego kandi icyo twifuza kubera ko dufite abakozi b'Imana benshi turifuza gusenga kugeza ku rwego nina nakugeraho ngo nkurambikeho ibiganza ariko ni umuntu w'Imana nanagira ikiganza gutyo wumva imbaraga y'Imana ikugezeho turifuza kubana n'abantu tugasenga bikamenyekana ku Uwiteka ariwe Mana turirimbire ribera kuri turirimbire mu bishobora haguruke tu kitwa ngo no kuri kw'Imana Yesu aradukunda amen Sakarimu,
Sarah